Yiyongera niko bwa buribwe buva imbere bukajya n'inyuma, agatangira kuribwa, noneho agatangira kuribwa cyane, ibise bikaza, akabyara. Iyo umwana rero atageze kuri ya nkondo y'umura, adatsikamiye ya nkondo y'umura, wenda kubera ko muri nyababyeyi ari mu mazi menshi. Iyo umwana ari mu mazi menshi rero, bishobora gutuma uyu mugore atagira ibise. Ibi ngibi bikaba byatuma agera igihe cyo kubyara akabura ibise, bakamutera ibise, bakamuha ibyo binini za misoprostol, ibise n'ibize bikarangira bamubaze kubera ko yabuze ibise. Ikindi dukwiye kumenya aha ngaha ni stress. Abagore benshi, cyane cyane abagiye kubyara ubwa mbere, bahura n'ibibazo bya stress kubera ko baba bafite ubwoba, kubera amakuru baba barabahaye ko kubyara biryana cyane. Uyu mugore rero ufite stress atuma umubiri we ukora cortisol nyinshi. Iyi cortisol na adrenaline biba byakozwe.